Ya kwanza nilipenda ongea kidogo juu mie ni mtu mwenye sizoee kuongea sana. Cyambere ntabwo nkunda kuvuga cyane kuko si ibintu byanjye, ariko ibyo maze iminsi numva byabaye ngombwa kumvuga kugira ngo abakunzi ba Rayon Sports bamenye ikijya mbere kuri njye. Uyu munsi maze navuga ko namaze amezi atatu ndwaye naravunitse, ariko mu ikipe yose nta muntu afataga telefone yanjye, njye njyenyine nabikoreraga buri kimwe. Narishyiriraga akora byose ikipe nigira ikimfasha, kandi naravunikiye mu ikipe babizi. Sinzi impamvu bankoreye ibyo. Nalipa mwenyewe, nafanya kila kitu mwenyewe. Ekipe haihusiki na kitu chochote. Na mimi nilipata shoki, niliumia kwa ekipe na kila mtu anajua. Sijue pourquoi ekipe iko nafanya vile. Nasikia wanasema kama sitaki tena kucheza kwa Rayon Sports, nataka nitoke. Numva kandi bavuga ngo sinishaka gukina muri Rayon Sports, nshaka kugenda. Njye mfite amasezerano y'imyaka 2 muri Rayon Sports nasinye. Nta yindi kipe nshaka kujyamo uretse Rayon Sports niyo kipe yanjye nzi. Ariko bavuga sinzi iyo biva. Kereka niba hari kipe bashaka kunjyanamo ko rwose simbyumva. Nzi ko ndi umukinnyi wa Rayon Sports. Sijuye yangu kitu. Mimi najua kama kwa sasa niko mchezaji wa Rayon Sports. Na tuwa mwai niko na shoki. Niko na jitunzisha mwenyewe. Hakuna mtu mwenye kunisaidia. Pesa yangu mie peke yake mfuko wangu. Maze amezi atatu mbabara, nta muntu mfasha, nikorera buri kimwe. Nahamagaye perezida yanga kunyitaba, namwandikiye message ntiyansubiza. Biba ngombwa ko njya kwa Dr. Claude maze nikoraho kugira ngo amvure, aza kubikora mu gihe cy'ukwezi kose. Ubwo nibwo abantu bo muri Rayon Sports batangiye kumubaza ngo bimeze gute. Majari wageze hakira, yabwiye ko biri kuza, ko Imana iri kumfasha, ko natangira gukora ku mupira gahoro. Akawajibia Mungu anasaidia, lakini anaweza anza pima pole pole. Ndio nikaona Mungu anasaidia, nikaanza pima mazoezi, nikaona mambo haiende si yako sawa. Nikarudia. Daktari akaanza tena kunifuatilia na swa. Cyo gihe natangiye gukora imyitozo yoroheje. Mita numva ntabwo bikunda. Ndongera nsubira kwivuza kwa daktari. Mu mezi abiri natangaga buri kimwe, ariko nkabona nta mpinduka ziri kuba. Nagiye kureba SG ndamubwira nti ndabona nta kigenda, ese mwamatike nkajya kwivuriza haba mu Burundi cyangwa se muri Congo aho nsanzwe bamvura. Yarambwiye ati hangane nzagusubiza, ariko narategereje sinasubizwa. Hashize ibyumweru bibiri nta gisubizo ndahabwa. Namwandikira ntansubize, nakwandikira perezida ntansubize, nta n'umwe washaka kugira icyo ambwira. Banda des menes yone jibu, namutumia message hanijibiye, namutumia perezida message hanijibiye, hakuna mtu ananijibiye. Bon, mimi peke nikatafuta pesa, nikakamata transport, nikaenda Burundi. Wakati nafika Burundi, wananitunza. Byarangiye nishakiye amafaranga ngiye Burundi kwivuza. Burundi baramvuye rwose, mara ibyumweru bibiri bamvura, bare n'impinduka, ntangiye gutora mitende. Kuri ubwo, nahise mpamagara ikipe ndababwira nti Imana yabikoze ndumva meze neza. None niba mufite tike, nimyoreze kugira ngo ngaruke mu kazi. Baje kumbwira bati, ese ugenda ufashe indege cyangwa agiye n'imodoka? Ndababwira nti ni indege. Ati ni indege. Uretse nyuma bati rero icyashoboka nuko twagwa avance sirisarero kwishyurira itike yo kugaruka. Narababwiye nti niba nta mafaranga mfite rwose ntabwo nakwaka avance sirisarere kugira ngo nishyurire. Rero niyo nta mafaranga, reka nirwarize. Nahise nshaka amafaranga ndaza. Bumvise ko nageze ino, nibwo bahise banyandikira ibaruwa ngo isaba ibisobanuro ukuntu nataye akazi. Nyuma nyine ko bamenye ko nahageze. Wakati wanasikia kama niko kule, njo wanaandika sasa letre walinitumia ni justifie pourquoi sionekane ku ekipe nini, nao hawakuwa wanajua kama niko kule. Bon, kitu napenda kusema, wache kuharibisha jina yangu bure. Washanda sema mimi si kwake mpolisi, wezake kusema sana. Me wanasema vile wanataka. Nadhani wafane wote leo wanataka. Kintu chaka kuvuga rwose ni bareke kwangiza izina ryanjye kusa. Uko ndeba ntabwo nkunda kuvuga. Ariko bavuga ibyo bashaka bo. Abafana bose barimo kumbona nk'umuntu mubi. Kandi njye rwose ntabwo ndi umuntu mubi. Abayobozi ba Rayon Sports nibo bagome. Ikintu nabasaba cyane cyane abafana nuko rwose ibintu byose bwa Rayon Sports bari gukora atari byiza. Ndabasaba ko bafana bo, naho ikintu cyose bari kumva kuri Majari wa n'ibinyoma. Maze amezi atatu ndwaye narivuje ku giti cyanjye, bagenzi banjye barahembye, ariko njye imishahara y'amezi abiri ntabwo bayimpaye.
kandi nta n'impamvu nimwe bampaye nta mpamvu igaragara batanga nta mpamvu nimwe rwose batanga ku bijyanye n'umushahara inabwiye ndo umunyamahanga murashaka ko mbaho gute nzishyura inzu gute nzafasha umuvandimwe gute ameza abiri arashize nta kintu mbona ntabwo bishoboka miko etranje nata kuishi namna gani nata kulipia nyumba namna gani nata kusaidia jamaa namna gani demo asipokee haiwezekani hamnitunzishe niko mtelefoni hapa niko na kila kitu comprehensive niko na kila kitu na matunzo niko na telefone yanjye ngeyi fite buri kimenyetso cyose bigaragaza ko njye wirwanaga aho ndabifite ubutumwa bugaragaza ibyo naganiraga nabo byose ndabifite ni muntunze ameza birashize mutampemba kubera iki se baravuga gusa ibintu by'amanyanga ntabwo byacimishije ariko nabanje kwihangana iminsi myinshi kugeza ubwo navuze nti bibira kabije reka mbwire abafana ba Rayon Sports abenye ko ibyo bari kubwirwa ari ibinyoma nta mugambi wo kuva muri Rayon Sports nari mfite iyo Rayon Sports iza kuba indambi we yari kumbwira ariko njye nta mugambi wo kwiva mu mfite iyo mpamvu nabitangaje ngo buri wese yumve ubu butumwa Bijyanye na avance z'ibisarere narabyanze baravuze ngo bari amavance z'ibisarere hanyuma n'irihitike y'indege ndabyanga ndababwira nti niba bidakunda nzashaka uburyo nyizira sinakwemera ibya avance z'ibisarere reza w'ikipe y'umwanike ntagasubiza niba babona ko njye majara mfite amakosa bafite uburenganzira bwo kumuhamagaza bakayimubwira nanjye nkabasobanurira reza w'ikipe ntasubiza umwanikira message ntasubize abantu bose nabanikiye message banga kunsubiza nagiye ku myitozo mbona umutoza mvugana nawe bijyanye n'ikibazo cyanjye arambwira ngo sawa ntangira imyitozo ntangira gahoro gahoro sataongea na mtu gani watu wote nikawaandikia message hawanijibi nilifika ku mazoezi nikamwona coach nikaongea na coach mimi situation yangu hivi coach akasema okay sawa nikaanza mazoezi na hivi niko naanza polepole na washabiki watakuona siku gani kwenye kiwanja Nami hivi niko leo, niko napenda hata leo anione katika uwanja. Lakini polepole tu hivi Mungu ashasaidia nguvu inaanza kwenda. Nanje nifuza kwa fana bubu bakabaye bambona mu kibuga. Ariko nyine ni gahoro gahoro. Imana iri kumfasha. Imbaraga nizigenda ziza bazambona mu kibuga. Icyo mbasaba ni ukwima amatwi amakuru agenda avuga ngo macara wagize atya. Ni ibinyoma. Abashaka kwangiza izina ryanjye bararushwa n'ubusa. Siko nteye niba akazi kabananiye babivuge ariko bareka kunshyira mu bintu by'amanyanga simbikunda ko umuntu ambeshyera narihanganye bihagije kama nasema leo hivi maana yake nisha familia kuhusu message kuwapatia kitu ya kwanza naweza niwaambie kama ndagira ngo babwire ko nta kintu cyo tibiganiro niwe muti nyawo niba udashobora kuganira n'umuntu ntacyo zagiraho mu buzima nicyo nshaka kubabwira abafana nabwira ngo uko bankunze mbere barushaho kunkunda ndi kumwe nabo Rayon Sports ndayikunda ahandi mfite ho kujya n'insi z'amasezerano Rayon Sports nzashaka kandi ho kujya ariko ntabwo ndayasoza ubu ndi mu nshingano za Rayon Sports nzamaliza kontra na Rayon tatafuta fasi ya kwenda hivi sijamaliza hapa kwa leo niko kusharja Rayon Sports siyakuwa na mawazo mbaya na Rayon Sports na kitu kingine nilisikia kama niko na magundi ile magundi njoko nanituma nikuwe vile niko teti mimi siko wake vile Numvise avuga ngo haragatsiko kabyishye nyuma kantu mangu binini. Nge siko nteye. Nabantu babyishye nyuma bambuza gukinira Lyon Sport. Ibi ni ubuzima bwanje. Ubusa ninjye wishimiye kumara amezi 3 ntakina. Bagenzi banjye ari gufata gahimbaza musi nge ntayo mbona. Urumva nishimye. Ntabwo bishoboka. Nabwira abafana bayo ko ibyo bari kumva ari ibihuha. Bamenye ko maze amezi abiri ntabona umushahara kandi narwaye. Ninjye uri kwirwanaho kumvune nageze. Ahundi uri kumfasha. Ahantu handi mfite ho kujya nimpabona nzabahamagara mbabwire. Ariko mu gihe ntarahabona ngomba gusoza amasezerano mfitanye na Rayon Sports. Siyakuwa nafasi ya kwenda. Nikipata fasi ya kwenda naweza kuwaita naongea nao. Kama sijapata niko namaliza kontra kwa Rayon Sports. Okay. Njoo message yangu ile nipenda itoshe.